duherukanye n'abazungu asabwa guhonora imbabazi yarazitanze se. Hagati aho umushyitsi utunguranye kwa Pascal n'urunana. Bwakeye Pascal we Nibizima umva nibizima rwose rangwe. Nibizima pe. Yewe ariko rero ntimunkubite ko nabumvirije da, ariko gahunda numvise murimo ntabwo ari bizima rwose. Rangwe ko mbere wari umuntu mwiza byaje kugenda gute? Nyamukobwa wa Nyese yakwanduje ubwirasi? Ariko bate mukobwa je kumbwiye iyo gahunda murimo wowe n'umugabo wawe si nziza, iyo umukobwa wanjye bizanye ati niwe muntu wanzengereje ugenda urebuzwa akantu kose. Ngaho nawe ishyire mu mwanya wacu. Ubu tugiye mu kiraka kwa Stefano. Mfite uyu mwana mpetse n'abakuru be babiri bacutse. Ubwo se tudasibije muzara ngo asigara barira, urumva najya gukorana abana batatu nkabishobora. Cyakora nkunda ko mukora amakosa muyazi. Nivugiraga ibyashisha kibondo mushaka kuvangamo ayandi mafu. Naho undi muzara sinenzi yuko ya mwana musibije. Twamusibije ariko yarize yahogoye. Ariko se uko muzaba abandi ko numva nta gahunda ya leta nimwe mujye mwubahiriza kuko patse kwatese. Ngaho musibije umwana ishuri. Shisha kibondo babahaye ngo ivura umwana wanyu uri mu mirire mibi mugiye kuyonona. Ubwo koko mwarabyemeje muzabura mu mashyi mubure no mu mudiho koko. Fuse twayonona gute kandi tugiye kuyitubura kugira ngo izamara iminsi mu cyecu. Sinakubwiye ko Rangwe Dana wasigaye yarabaye nka mukobwa wa Nyese. Ubwo agiye kukubwira bimwe abaganga birwa bivugishwa ngo shisha kibondo ntivangwa n'andi mafu. None se siko mu nama y'umudugudu bavuze? Gose umuganga ari waje ubanza ari mwebwe yanavugaga wagira ngo hari yarabazi. Kuko yavuze ko hari abantu bafata shisha kibondo hanyuma ngo bakayivanga n'andi mafu kugira ngo ikunde itubuke. Avuga ko atari byo. Ngo shisha kibondo igomba kunyobwa n'umwana yagenewe ngo kugira ngo imurinde kujya mu mirire mibi. None mwebwe sinzi ibyo murimo. Ibyo se urumva byashoboka Rangwe? Uwo mwana se yabanywa igikoma cya shisha kibondo wenyine ngo azamanura imvura. Ahubwo mumbarize ninshigisha igikoma nkagiha umwana umwe abandi nkabareka mbohereze iwawe urabagaburira. Ariko munyumvire njyewe ndababwira ibyo numvise mu nama wa muntu ko kuvanga shisha kibondo n'andi mafungo bitemewe. Ibyo ndabizi no kukurusha kuko wowe wabyumvise rimwe gusa mu nama. Naho njye abaganga babimbwira buri munsi. Icyo nkubaza ni iki? Nimpa umwana umwe abandi nkabima ndabohereza iwawe ubagaburire cyangwa uzampa umuringoti umwe w'ibijumba muri iriya yeze nge nkura ntekera abasigaye. Ntabwo urarangiza kwitegura ngo ujye kwiganara? Ndarangije ahubwo ntumagende. Fata ayo magi ari mu kibo aho kwibaraza uyanshyirire Norine. Kwa magi ari mu kibo nyajyane nyogokuru. Yanshyirire Norine utayo magi nayo nyogokuru ampaye ngo mutekere migambi. Umbwiye Norine nyogokuru cyangwa uri? Ndagukubita nara. Uransubirishamo inshuro 100. Nukuvuga ko aho nahereye se nkubwira Norine utumva. None se ubwo niwibeshye nyogokuru niwambujije gusubira kwa Karemera. Oya yubanshyirira ayo magi nta kibazo. Akuzukuru kanje katangiye kurya. Yabashyire bajye bagatekera igi kazavemo agasore keza gasa na sekuru. Ubwo se Norine arayemera ko yari yabuze ngo nazagiye icyo tumusaba nawe ntakizadusaba. Ibibazo twari dufitanye byarakemutse yamushyira arabyemera. Zagenze gute ko wari waravuze ko utazigera umubabarira nyogokuru? Yazanye na Devata n'umugabo we hano bansaba imbabazi nuko nanjye ndacururuka ndabababarira da. Ubu nanjye nigera guterura umwana nta kibazo. Nta kibazo rwose ugenda uterure mubyara wawe umuheke maze mushire urukumbuzi. Norine se nami biryo nabyo nta kibazo nzajya mbirya cyangwa byo nzajya mzanga kugira ngo atazongera kutwita indiririzi. Uyu uzajye wirira mwana wa. Ubu nta kibazo dufitanye rwose. Byose byarakemutse. Nawe yasabye imbabazi iryo zina ntabwo rwose yakongera kuri twita. Yogokunda gukunze uri mwiza. Kubera icyo uvuze ko ndi mwiza nara? Kuko ababariye kwa Karemera tukongera tukaba inshuti nka mbere. Erega nanjye nakumburaga umwuzukuru wanjye nkabura uko njya kumuterura. Noneho warabivuye kumuterura. Cyane rwose nimugoroba nari muhetse uzi ukuntu kakuze gasigaye kazi no guseka. Nanjye nuko nakerererwa nari kubanza kumuheka. Bashyira amagi rero nuva ku ishuri uze kujyayo umuheke. Nikose burya twakwibazagaho kumbe wowe utuzi. Nanyibazagaho iki se Pascal?
tukabonaga werekeza hano tukagira ngo ugiye kwa Rangwida nuko wayobye. Oya ntabwo nayobye nje hano. Ntorere. Simwe ababyeyi ba Muzara na Kazehe se? Ni twebwe. Nanjye rero ndi mwarimu Kanyabungo. Ninjye wigisha abana banyu Kazehe na Muzara. Rero narinje aha kugira ngo tuganire ku burere bw'abana banyu ari nabo bacu mbese. Ko sanze tugiye mu kirakase kwa Stefano wa mugabo wera. Niko ye. Ubwo se ntuzagaruka ubutaha? Nanjye rega ntabwo binyorohera kubona umwanya wo kureba ababyeyi b'abana nigisha kuko abari benshi. Ahubwo reka mbabwire mu nshamake cy'ingenzi nihute njye mu kazi. Namwe mujye mu kazi kanyu nta kibazo. Kirava dore hakeye amasaha yatujyanye Stefano atadukata. Ntabwo mbatindira. Amasaha yo yagiye. Mbere na mbere rero narinje kubabuza gusibya umwana. Ejo Muzara ntabwo yaje kwiga. Bajije Kazehe ambwira ko mwamusibije ngo rere bari umunara. Ntabwo yakubeshye n'uyu munsi ntabwo aza kuko ngiye mu kiraka gushaka icyo barya. Vuga ikindi vuba turi gutinda. Ntabwo bishoboka. N'uyu munsi yasibye. Ndakubwira ngo tubwire ikindi vuba turi gutinda nawe ukaza muri za ntibishoboka. Kidashoboka se n'icyo uretse gucishika butura mu mutwe. Rero reka mbabwire ntabwo umwana yasiba kabiri kikurikiranya ngo byemere rwose. Ikindi rero kinateye agahinda mu cyumve. Ikiheze. Ni gute umwana baka ibikoresho by'ishuri aho kubimugurira mukamubwira ngo ajye kwiba iby'abagenzi. None se twari kubikorera ko nta mafaranga twari dufite mwari. Ariko ubwo muzi ko mwabwiye umwana ngo najye kwiba iby'abandi yarangiza akiba amakaramu y'abagenzi be. None se cy'umushinja ni kwiba se ni byiza. Oya. Abandi bana bazajya bamwiba uwe yicara rebere nk'aho amaboko bafite we yacitse. None se Pascal. Ndakumva. Niba ushyigikiye umwana wawe ko atangira kwiba akiri muto. Ubwo urumva hazaza he hazamera hate. Maze rero wa mugabo we mbere yo kuvuga amatakara gasi yose wagomba kumenya uko tubayeho. Twe turabakena nta mushahara w'ukwezi tugira nkamwe abarimu. None se kuba mukenye nibyo byatuma mwima abana banyu uburenganzira bwo kwiga mubasibye uko mwishakiye munabatoza ingeso z'ubujura aho mwakabagura ibikoresho. Cacaka se mbanze mvuga dora hani wanjye. Umwana asibije n'uwanjye ahazaza he uvuga se we hareba. Ahasigaye rero haguruka ugiye ujya nta mwanya mfite wo kugutaho kandi niba utanyuzwe ujyana ikirego ku kagari. Uragiye se? Amafaranga yo guhara ku kameza ko mu cyumba. Ntaga amafaranga yo guhara ariko nkubaza. Urashaka kumbaza iki se? Ndashaka guhimbuga nkukirira nyensi nabonye azikunda cyane. Izi mboga nziza gutya wose kwehera. None se nawe ugiye kumbaza aho nazikuye kandi tumaze iminsi tuzirya. Mbona ndye imboga simba nzaho wazikuye. Nako mbaze ko waziguse. None se nkagura imboga nangiza nkaziha nyensi uwashye murusha amafaranga. Nibyo byanyobeye nyine cyangwa nizagutumye nguze kumugurira. Reka da hano munsi yuko nahinze umurimo w'igikoni kugira ngo tujye tubona imboga tutarinze kuzigura. Yamaye nka data. Ubizi imboga nizeze mu murimo wacu. Ntazo ujye ubona no munsi y'urugo se. Nzibona ryari Senadi. Ese wagize ngo umwuga wo kogosha n'umwuga y'u Rwanda. Nukubyuka ugenda ukagarurwa n'igicuko. Ahubwo urebye nabi. Naho utaho wahibagirwa ndakurahiye. Nuko bimeze rero imboga nizeze mu murimo wacu kandi nyinshi cyane tutazitanze zapfa. Yewe icyakora urantunguye pe ntabwo numvaga ko mu bintu wakora n'ubuhinzi burimo. Kubera iki se? Nagufataga nk'umuntu wisonga itakwiteza ibitaka ngo urahinga. Niba ibyo rero numa amahirwe yo kugumana nawe uzakomeza gutungurwa cyane rwose. Oya uri wa mbere rwose ndagutinya. Urakoze cyane. Hanyuma sa nyensi mwavuganye kuza kumuha imboga. Ubuse ni Karera? Ni Kareda. None se ntiwajya guza ugasanga nagiye kwa muganga mu kazi. Ahubwo naringize ngo uyu munsi wakoze amanywa kuko sinjya mpfa kugusanga niyo wakoze ijoro. Niyo mpamvu mvuga ko uyu munsi mutashye kare. Ahubwo wowe ucunge ko utakererewe kuko twe dutashye amasaha yageze. Yewe reka nkwakwanye ngende ntakererwa titirera kamerera nabi da. Ariko se byibuze wiriwe neza? Niriwe neza. Wagize umunsi mwiza cyane. Yewe ko nabyutse se nkajya mu kazi nkuko bisanzwe nkaba nkarangije ubwo sinagize umunsi mwiza. Kibazo cyawe nuko utajya ujya hagaragara. None se mbaho nijayishatana. Yewe bijya gusa nabyo. Dore uburaje uhita ujya mu nzu wifungiranire mu uzasohoka ejo ujya kwigisha uve yusubira mu nzu kwezi gushira ukundi gutahe. None se ko nta mugabo ngira singira umwana yewe singire n'umukozi ngo turaganira. Urumva ntagiye mu nzu yanjye ngo nteke ndye nakora iki kindi. Ariko kuganira aho ubaye ushaka ko abantu bakuganiriza. Urabeho tana kambanze numva uyu muntu icyambwira. Yes Green. Umeze tereya? Meze neza. Nawe si meze neza sha? Nta kibazo ndaho ndi muzima
mama sindwaye ubu ndangije akazi mbese muri make meze neza. cyakora ndishimye pe ntabwo wabasha kumva ukuntu nshimishijwe no kumpamagaye. Ni ubwa mbere ngo uhamagaye se? Si ubwa mbere ariko uyu munsi niwo umpamagaye ugiye gusubiza icyifuzo maranye iminsi. ahubwo reka twe kumara umwanya butongera kutwiriraho. Ngira aho ngusanga se mpite nitegura vuba ahubwo nze ntagukerereza. Aho nsanga uje gukora iki? Kuko mana ntugiye kumbwira se ko uyu munsi dufite umwanya noneho twasohoka? Oya biriya nzabanza mbitegure neza. Ubu nari nguhamagaye kugira ngo nsobanure ibintu wambwiye kare. Kare se nakubwiye icyo uretse kugusaba ari amahirwe yo kwemera tugasangira. Humurerega fagitire niyanjye kiri. Oya ndabizi ufite amafaranga nta kibazo cya fagitire wagira ariko banza umbwire. Ko kare wambwiye ko nkwigiraho urutare. Kukwigiraho urutare warushatse kuvuga iki? Ese ubwo ibintu byose twavuganye icyo nicyo cyagusigaye mu mutwe gusa? Nicyo pe. Nibaje ntese bishatse kuvuga ko ngira ubugugu. Ese ndacecetse cyane. Ese sinzi gutera urwenya nk'abandi basore. Mbese nyine nakomeje kubyibaza biranyobera. Ndavuga nti ndaza kubaza rero icyo yarashatse kuvuga. Nyine kiri sinzi uko wabifata ariko kuva umunsi wa mbere nakubonyeho numvise ntazi uko mbaye muri nge pe. Ngaho rero. Warugize ubwoba si warababaye warishimye habaye iki? Urumva nawe reba umuntu w'umukobwa kugira ngo abone umuhungu nyine yumve. Nakoreka mbireke wenda si cyo gihe cyabyo. Oya wambwira reya. Nanjye nkamenya ibyo ari byo kuko ntibisanzwe kumva umuntu abwira undi ngo n'urutare. Ubundi sekiri kuki unyima umwanya wo kongera guhura nawe ngo tuganire imbona nkubone numve n'iryo jwi ryawe ryiza turebana. Eguko none se zimbuga nziza kuri kibazo ziranguye Nadi? Ntabwo naranguye mujye izi nizo niyejereje. Karabaye wese wahinze mbahe Nadi? Birebere ima byo Patrick byose se wabura aho uhinga imboga koko mujye. Ubwo atari zo waranguye rero ndafata imifungo 2 ariko nzakwishyura ku cyumweru. Ubu nta mafaranga mfite. Umva fata imboga utekera abana ntabwo ndimo kugurisha. Nizo nzaniye se Nadi? Cyane rwose. None se ko arizo niyejeje mu murima wanjye kandi zikaba ari nyinshi cyane nyine Patrick tutaziye ngo tuzimare kuki zapfira ubusa mu muntu kandi mfite inshuti zazihaho. Si byo se ratasha. Urakoze Nadi urakoze pe kandi rwose n'ukuri Nadi courage. Urakoze. Ntabwo nari nzi ko ufata isuko ngo uhinge. Gusabye rero kirafuna iravunira akagenda yonyine tu nuko mfite gahunda nshaka kugeraho. Naho ubundi guhinga si umwuga wanjye pe. Gahunda si tumuhinga imboga? Nyine ndashaka kwemeza Patrick ko ndi umugore uzi gukora n'isuka nayifata ngahinga. Hanyuma se hanyuma yashoboye gukora kare akazi kanjye ikamuvamo akabona ko ndi umugore wakuba ku rugo. Ubwo byakorohora ariko umenye ko uretse ko nakare akazi ugikora Patrick umushimye imyaka myinshi. Aha ibyo bimparire yewe nzaye intege nke z'abagabo ziba. Patrick nzamuryoshya ku buryo bizarangira ari we nyisabira kumubera umugore byemeye n'amategeko. Ibyo nuko bigoye Nadi? Biragoye ariko birashoboka mujye. Nk'ejo bundi nacunze ndi mu gihe cy'uburumbuke ndamusindisha karahava tugiye kuryama ndamujijisha yibagirwa gukoresha agakingirizo akoreraho. Ubwo sira mwararyamaniye aho ntiyaguteye inda Nadi? Simbizi nyine ndimo nasenga nawe nsengera bibe byaraciyemo kuko ndamutse mutwitiye kwishama neno byaba birangiye sinaba nkivuye iwe. Gusa mase ko bitihishira humura nyuma y'ukwezi uzaba wabimenye. Mfite amatsiko menshi ntabwo nategeza ku kwezi kushira ngo ndebe ko mbona imihango. Ejo nzajya kwipimisha ndebe ko bimeze maze nkagira Imana ngasanga byaraciyemo we nahita ntangira kugenda negamye nya. Ariko mana ugusugize ibyaho ugasanga umutego warafashe ubusa. Uyu mugambi wa Nadine uzamuhira Patrick aramutse bumenye se hacuriki. Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri Radio 10 kuwa 3 no kuwa 5 saa 11:15 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo kuri Radio 10. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha.